Muraho neza banyarwandakazi badukurikiranye muri aya masaha hano kuri My Country TV. Tunejejwe no kubasuhuzaho muri hose, aba bari hano i Kigali, abari mu burasirazuba bw'u Rwanda, mu burengerazuba bw'u Rwanda, abari mu majyaruguru y'u Rwanda ndetse no mu majyepfo, abanyarwanda muherereye mu bihugu bya Afurika, abanyarwanda muherereye mu bihugu by'Uburayi, Amerika, Aziya ndetse n'ahandi. Tunejejwe muri uyu mwanya no kugira ngo dufate uno mwanya tubasuhuza kandi kugira ngo tunaganire iminota mikeya. Turashaka kugira ngo tuganire uyu munsi cyangwa se kuri aya masaha tuganire ku bintu bimaze iminsi bivugwa. Hari ibintu bimaze iminsi bivugwa hirya no hino, ngira ngo mwajye mubikurikirana ku maradiyo atandukanye, ku bitangazamakuru bitandukanye, ku ma channels atandukanye. Ariko mu by'ukuri nifuje kugira ngo twongere tugarukeho nk'abanyarwanda, abanyarwanda bakunda igihugu, abanyarwanda bifuriza ineza igihugu, abanyarwanda batekereza neza uburyo ki igihugu ari umumaro kuri bo, abanyarwanda ndetse bafite n'ingamba n'ishyaka ryo kubaka igihugu cyabo. Iyi channel nk'uko twabibabwiye rero tugitangira yitwa My Country TV. Niyo tugiye kuganiraho kandi tuzakomeza tugirane n'ibiganiro bitandukanye. Uyu munsi wa none rero kuri iki gicamunsi muri aya masaha tugiye kuganira ku kintu kimaze iminsi kivugwa, ngira ngo si n'iminsi ahubwo ni amezi, aho abantu bagenda bavuga, ntari bugarukeho ku mazina, cyane cyane bavuga ngo umuyobozi w'igihugu cyacu, perezida w'igihugu cyacu nyakubahwa Paul Kagame we yarapfuye. Ariko ndagira ngo abanyarwanda, igihe tugezemo ntabwo ari igihe cyo kubeshwa, igihe tugezemo ntabwo ari igihe cyo kujijishwa. Hari abantu mbona rimwe na rimwe wareba muri comment ukareba hari uburyo ki babyizera ibyo bintu bakabifata nk'ukuri, ariko mu by'ukuri ugasanga ibyo bintu nta shingiro bifite. Banyarwanda rero, igihugu cyacu cyaturutse kure, cyavuye kure, cyavuye mu maraso y'abana b'u Rwanda, cyavuye mu mbaraga z'abana b'u Rwanda. Ngira ngo aho tugeze aha ngaha, u Rwanda rumaze kwiyubaka nyuma ya jenoside yakorewe abatutsi mu 1994, ntabwo ari cyo gihe twakabaye noneho turimo turashaka kugira ngo twongere dusenye igihugu cyacu. Kuko ndatekereza neza yuko iyo ukubise umugabo mu rugo cyangwa se iyo urimo urahiga umugabo mu rugo, ubushaka umugore we, ubushaka abana be. Ibyo birumvikana. Ndetse si n'ibyo gusa, iyo urimo urarwanya umuyobozi w'igihugu, uba urimo urarwanya igihugu. Iyo uri kurwanya igihugu, urimo urarwanya abene igihugu, uba urwanya abanyarwanda. Rero muri uyu mwanya ndagira ngo tuganire, weho urimo urankurikirana muri uyu mwanya, ndagira ngo ufungure ibitekerezo byawe, ufungure ubwonko bwawe, utekereze urebe kure. Ese koko nawe uremeranya n'abavuga ngo umuyobozi w'igihugu yarapfuye? Ngo kuba tumubona arimo aravuga ni tekinika. Ahubwo se wowe wabwiwe n'iki ko ari tekinika? Urabikura he ko ari tekinika? Ugasanga abantu barimo bararemekanya ibintu bagakubita hariya ngo n'ikimenyimenyi, ngo reka tubereke, ngo hari uburyo ki, ngo urebe ngo iriya foto, ngo urebe n'iriya foto, urebe n'iriya foto, ngo mubihuze, ngo murabona hariya yarahari, hariya ntabwo yarahari, ngo hariya yari yambaye tiriningi, hariya ntiyari yambaye tiriningi. Ariko se mu by'ukuri ibyo bintu ikigaragaza cyangwa igihamya ko atari wowe wabikoze ni igiki? Ni ikibazo abanyarwanda twakabaye turimo turibaza. Ntitwumve gusa ngo abantu barimo baravuga n'ibyo barimo baravuga ngo twite ibyo bintu tubifata nkaho ari ukuri. Ibi bintu banyarwandakazi murimo muranyumva, nta kindi bigamije. Icyo bigamije gusa ni ukugira ngo batwangishe igihugu, batwangishe ubuyobozi bw'igihugu, batwangishe, baduteshe umutwe, baduteshe iterambere twari turimo turageraho. Banyarwanda rero, reka tube maso. Hari ibintu bimaze iminsi birimo biravugwa, murabizi, byatangijwe na padiri Ndahimana, ngire ngo Thomas yo wabitangije. Aho abanyarwanda tugeze ku rwego rwo gufata umuyobozi w'igihugu cyacu tukamutesha agaciro bene ako kageni. Umuntu agafata
akandika inkuru agashyiraho agahanga, agafata inkuru akayandika agashyiraho isanduku, ariko natwe abanyarwanda tugahita tugenda tugakomantinga tugashyiraho comments kavuga ati nibyo ariko se nibyo mubigenda bite, nibyo kuva ryari? Reka ubyibazeho nanjye byibazeho. So iki kiganiro rero nicyo twifuza kugira ngo tuzaganireho muri iyi minsi tugiye kwinjiraho. Hari uburyo ubyumva, hari n'uburyo ubibona. Nanjye hari uburyo mbyumva, hari n'uburyo mbibona. Hano ntabwo tuzaba tugiye guhangana, ahubwo ndagira ngo buri wese azatekereze, arebe, avuge ngo ese koko iki gihugu cyacu nta muyobozi gifite? Reka dufate ko nta n'umuyobozi gifite. Reka tunabyemere ko nta n'umuyobozi gifite. None se nimba nta muyobozi gifite kikaba kiyobowe neza, nabyo ni ishema twakabaye tunishimira. Kuki dufata umwanya turirimba kanaka yarapfuye? Ni wowe wamwishe se? Nimba ari wowe wamwishe, ikindi kibazo. Banyarwanda dufite ikibazo gikomeye cy'abantu bamenyereye kumena amaraso. Mu mitwe yabo hajyamo ikintu cyitwa kumena amaraso, mu mitwe yabo hajyamo ikintu cyitwa kwica. Igihe cyose rero niyo babuze umuntu bica mu buryo buri physical, bagerageza kureba ubundi buryo bamwicamo. Nimba ubwo buryo nabwita spiritual, hari wenda ku bantu basenga simbizi. Bitekerezeho. Ndabyumva ibyifuzo byawe ni ukugira ngo umuyobozi w'igihugu apfe, nicyo wifuza. Wamara kubyifuza ukabirema muri wowe, ugahita ubigira impamo ko yapfuye. Banyarwanda muri hano mu Rwanda, Banyarwanda muri Afurika, muri Aziya, Banyarwanda muri Europe, Amerika, reka dutangaze iyi nkuru tuvuga ngo nyakubahwa Perezida wa Repubulika Paul Kagame ni muzima, full stop. Nta kibazo afite, nta nubwo arwaye, nta nubwo yenda gupfa kuko mwavuze ko yapfuye. Oya, ntabwo ariko bimeze. Ikintu kibabaje gusa ni kimwe, nukumva abantu bose bari aho ngaho ati nibyo, atari ko biriya bintu wasanga ari byo. Ati none se koko wa mugani siki, wa mugani iki? Banyarwanda rero, iyi niyo nkuru ngira ngo tugiye kuzaganiraho kuri My Country TV. Tugiye kuzaganiraho kugira ngo twungurane ibitekerezo, tusharing ibitekerezo. This is our country and this is my country. Iki ni igihugu cyanjye, iki ni igihugu cyawe, nibyo. Ariko tukeneye kugira ngo muri iki gihugu tube turimo turareba ngo ni igiki kijya mbere, ni igiki cyakabaye gikorwa, kurusha amagambo gusa yo kuvuga, kwandika inkuru ziri aho ngaho zabaringa, kufojaringa ibintu tukabikubita aho ngaho. Ntabwo ari cyo abanyarwanda kugeza kuri iyi saha dukeneye. No, ntabwo ari cyo dukeneye, ntabwo ari cyo. Icyo dukeneye ni ukugira ngo twubake igihugu cyacu. Hari ibintu byo kuririmba izindi ndirimbo tuzireke, turwane n'ibyo turwana nabyo, twubake ibyo turimo turubaka, twubake igihugu cyacu, twubake iterambere ryacu, ariko twirinde inkuru z'ibihuha, twirinde kumva ibihuha, twirinde buri kimwe cyose. Tubyirinde, ko nitubyirinda bizaba byiza. Bakundwa rero, iki ni ikiganiro, so ndimo ndakora introduction ho gakeya gusa ku kiganiro tuzajya tuganiraho kuri My Country TV. Turimo turareba tutese ibivugwa koko n'ukuri. Ni gute twebwe twabinyomoza ko twe turi mu Rwanda? Nase niba uri mu Rwanda, uri hano i Kigali, ukaba udashobora kunyomoza ibintu nk'ibyo ngibyo, uri umunyarwanda uri kujya hehe? Uri umunyarwanda ugana hehe?
ndabwira mwebwe rubyiruko, mwebwe murimo muribasirwa, mube maso, mube maso, mube maso. Urubyiruko nirwo rwifashishijwe mu kumena amaraso muri iki gihugu, nirwo rwifashishijwe mu gusenya iki gihugu, ariko nanone urubyiruko rwifashishijwe mu kubaka igihugu. Ndagira ngo rero urubyiruko tube maso. This is our country. Iki ni igihugu cyacu, uru ni u Rwanda rwacu, ni u Rwanda rw'ubumwe, ni u Rwanda rurimo amahoro, rurimo umutekano, nta kibazo gihari, inzego zirubakitse kugeza ku isibo. Inzego zirubakitse. So rero ibindi byose tubivemo, ibindi byose tubyihorere, tukora ibyo twakabaye turimo turakora. Nimba wifuza rero kugira ngo tuzajye tubana muri iki kiganiro hano kuri My Country TV, reka tugusabe kugira ngo uze gukora subscribe. Turabigusabye rwose, ukore subscribe, ukore share, shiraho na comment y'ikintu ariko wumva ukeneye ko tuzajya tuganiraho, mu rwego rwo kugira ngo twubake igihugu cyacu, mu rwego rwo kugira ngo duhangane n'abashaka gusenya igihugu cyacu. Nimba wumva nawe ukeneye kubaka igihugu cyawe, ukeneye guhangana n'umwanzi w'igihugu cyawe, kora subscribe, kora share, shiraho comment, twubake igihugu cyacu. Imana ibahe umugisha. Ciao ciao.